urukundo nibyo koko urukundo benshi bararuvuga bakaruririmba ndabizi kunkunda niwe ngezo nyanga ushobora kundekuruka mu iriya sosi muko uretse mbe ngumye ahangaha ndikumuca kuguma hano bakanarwigitirira ngomba kugerageza byibuza nkicisha bugufi nk'abandi bakobwa humura ngiye kugerageza kukubanira neza ariko bikarangira bimenyekanye ko hari amasega aryana kitabona kiguze ibihumbi 50 none ndebe bikuntu kigeze ibindi byose nabyihanganiye ariko kino kitabigomba kukicisha niba shishyura se bisa ndi busohoke hano neza ibiryo cyangwa umuvuno ayo makuru uriya ni wowe uruje gukurira ngo rukurye urande bice se wowe wanyereje aha ngaho ndende mabwo iyo ndeba mu maso ngabona nzenga marira uramumuriza ariko si foto nashushanyije niyo uri gutuma ushaka kwiyahura cyangwa warufite muri gahunda umva we umva ni byiza ko buri muntu guciye uruhande umwiga noneho abo mubana kabiga yisumbuye Nonsobanura ukuntu utari umutasi. Sambabari. Nta muntu n'umwe mfite wo kunyitaho. Ngongo iki? Ngo mbona ushaka. Nta muntu n'umwe unyitaho. Nta mama na data na mama. Nikura na muvandimwe. Ngansaba imbabazi wamfashe. Dokiteri yakubwiye ko ushigaje igihe kingana iki cyo kubaho. Amezi atatu. Erega nanjye. Bine y'agahinda. Ikintu ukeneye ni byishimo kubera iki tutafata iminsi yose usigaje yo kubaho ikaba ari iminsi yo kwishimamo birababaza ubona inshuti ufite ikibazo uzakunde benere ikurongore iwoye